bonso imana ishimwe n'ukuri imana ahabwe icyubahiro usige wiyitaho usige uzana udufresheri imisatsi wahinduye imyenda urasa neza n'ukuri sinabona uko mbivuga mbafite ku mutima gusa imana ijye bampera umugisha umuntu wese wabigizemo uruhare harya nyibutsa umugabo yakwanze kuko ngo uri umukene umugabo yanyanze ko ndi umukene ko nice ntakora ko ntagira umuryango ariko ubu ngubona yagize haranyifuza kuko nyuma cyagiye mvuye hano yarampamagaye nyuma ko ikigano gisohotse ashobora kuba yarakibonye cyangwa akaba hari ababimubwiye yarakibonye ntabwo byabura akambwira ngo se twahura gute se nagusura gute yabaye mwiza ariya mwarambwiye yego ngo abantu barangaye barakugaye ni ukuvuga ngo ikiganiro wamukoresheje kiri kuri YouTube kiri kuri YouTube ntitwabikubwiye se ndaje nze kureba ubwo buryo yabaye mwicyuki niba ari ukuri hagiye kuza ikindi ikindi kiganiro noneho yabaye icyuki pe ni mwiza abantu baramufashije yabonye amafaranga bari kumwitaho watambwiye muhamagara ko amafaranga abonekara washakaga ko mesangira se kandi utaramubereye intwari nawe birumvikana ko yarahindutse yarampishe naramuka kize se uzagaruka yakira utubwo ntabwo ashobora gukira abantu se bagukumbuye nanjye ko nkukumbuye byibuze wazaje n'abantu bakanakubona reka ibyo nibyo ntashakaga kumva ahubwo Jesus Jesus Christ umusore waca bugufi uyu mugabo aramutse akweretse urukundo niki ugira ikintu umubwira ndayere uraho muraho neza amakuru ni meza ariko ugira amabanga yewe ntusanzwe ubone uburyo buzima wicecekere tu nkuvugishe umbwire ngo ni ikiganiro watanze ntumbwire nuko bimeze ndumva numiwe nanzi ko byo bidashoboka ntajya idashobokera imana ukora ibikisi nibikunda nzabasura ndebe uko bimeze kandi wowe uravuze ko utazarugarukamo nikaze mu kiganiro inkuru yanjye hamwe na Rwema Mbabazi ntabwo nitwa Gerard Imani nitwa Rwema Mbabazi naragushimira ko wakoze subscribe kuri channel yacu inkuru yanjye nibyo agaciro gakomeye cyane Imana igibaho umugisha Imana igibateza imbere Imana igibakunda cyane impamvu ufite morale nyinshi cyane nuko ndi kumwe na konsori wa wundi wanzwe konsori wa wundi umugabo rwose yakanye kuri kamera ati rwose ntabwo namukunda asakuriye namukunze ari umukobwa mwiza aza gucupira kubera ko nyine ubukene bwabaye bwinshi namukunze ntazi ko yebawe ikigano mwaracyumvise ubushize umugabo kuri kamera aramwihakana iyo story mwarayumvise niba utarayumvise usubira inyuma ndashyiraho link yayo wumve neza uburyo umugabo yihakanye umudamu we aramubwira ati narakwanze sinkigushaka kubera ko uri umukene kubera ko utagira umuryango konsure uzi freshe ruhagazeho kuso kufite fresheri kusa neza se imana ishimwe cyane ni ukuri zamuramo gushima imana dushima imana nyimwe kubona hariya ndatunguwe uyu ni konsore se ntabwo ubonye ko natunguwe abantu ntibatungurwa se bandi babanza kubaza ati si niwe wamukonsore konso imana ishimwe ni ukuri imana ahabwe icyubahiro ubu usige wiyitaho usige uzana udufresheri imisatsi wahinduye imyenda urasa neza meze neza byatwariye ntabwo kiburara ni ukuri ndashimira imana nkashimira n'abantu bose babigizemo uruhare ni ukuri pe
Mana muze kumva cyane kiganiro n'umugabo tumamagara nanone kugira ngo tukumve ese yaza nyuma yuko bonye umugore yakize warakize none ubu ngubu narakize meze neza abakunzi b'inkuru yanjye baramfashije ntago tuburara turarya twishyira inzu nuko ndabashimira cyane cyane mbikuye ku mutima kandi nkanashimira nawe cyane watumye bamenya watumye bafasha naje hano nshonje sa nabi meze nabi mwarabibonaga ariko mumeze neza murabibona nariye ndasa neza nambaye neza ndabashimira cyane Imana ishimwe n'ukuri kw'Imana n'ukuri sinabona uko mbivuga mbafite ku mutima gusa Imana ijye bampera umugisha umuntu wese wabigizemo uruhare watumye ndya agatuma nambara agatuma abana banjye babona icyo kurya bakabona igikoma ndamushimiye cyane mweretse Imana iyo mwishimiye nanjye mba numva nishimye pe ibyishimo mba numva ari byose none se konsore harya nyibutsa umugabo yakwanze kuko ngo uri umukene umugabo yanyanze ko ndi umukene ko nice ntakora ko ntagira umuryango ariko ubu ngubona yagize haranyifuza kuko nyuma cyagiye mvuye hano yarampamagaye abanza kumbaza ngo ko naje kumurega mugira ko ntamureze ariko nyuma yaho n'ubundi yagiye akomeza mpamagara mpamagara amubwira nge nkamwima n'umwanya nyuma ko ikiganiro gisohotse yego ashaka ko yarakibonye cyangwa akaba harababimo yarakibonye ntago byabura akambwira ngo se twahura gute se nagusura gute ariko ntibishoboka kuko abakunzi b'inkuru yanjye bagiye bampamagara bakangira inama abamama abapapa bose rero ntabwo nari kubatengura kandi n'amabangire narayubahirije yaraguhamagaye harakubwiye ngo twabonana gute iryo jambo rijya gutunguye yarabimbwiye rwose numva ndumiwe ahubwo nanjye byagezeho mbari njye mwe mu mwanya kujya yamamagara ngakwirirwa mwitaba yatangiye kugutereta birashoboka bisa nabyo yewe uribuka ko yari yavuze ngo ngo ntabwo bishoboka rwose ko nakongera kumuhamagara ntabwo na yarabivuze narabyumva aranakubloka yego ni naho nahereye mbona ko nta kumuha umwanya kongera kumuha umwanya ko nabonye ko ubuzima byose birashoboka nimba tutari kuburara nimba tutari kubwirirwa turi kubasha kurya n'ubundi icyatumaga mwifuza cyane kwari kugira ngo aze ibyo uzaduhahire iminsi y'icumi ariko nimba nabonye abantera inkunga tukaba tubasha kurya mbashimira cyane nta mpamvu yo kugarura umugabo mu buzima bwanjye wanyanze akantana uruhinja akantana uwa mbere akantana uwa kabiri numva ntawe kongera kumugarura mu buzima bwanjye kandi nabambwiraga bose na comment naragenze isoma nkasanga barangaya ndamutse mugariye bangaye none ni iki cyatumaga wenda akubwira ngo ndashaka kugaruka mu buzima bwawe wasanga wenda sinzi uko yatekereje ntabwo mbizi ukuntu yabitekereje ntiyagusobanuriye se ngo nawe umubaze nganira nawe ntabwo namuhaye umwanya ntabwo nkimutekerezaho ngo muhe umwanya none se iyo umuhe umwanya ukumva icyo ashaka urumva nimba atarampamagaraga yaramborotse agatangira kumpamagara agatangira wenda kujya mbwira utugambo ngo twahura ese yaza kandeba ese abantu bameze gute kandi azi ko nta kintu yabahaye urumva icyo yashakaga nanjye naragiketse n'amafaranga birashoboka sasanga rero nanjye nafashe umwanzuro ntabwo nshobora kongera gusubirana nawe nanjye ntabwo nkimukeneye nise w'abana yego nibyo ntabwo bizabikuraho ariko ntabwo nkimukeneye mu buzima bwe kubona ubundi yaza akongera akanyangaza akantera indi nda akansiga nkongera nkamererwa nabi mbwira ejo mudaguhamagara nyuma yuko abonye ikiganiro cyawe yaramaze igihe kingana iki atakuvugisha yarakublotse ni kirekire kuva yava mu rugo asigiye umwana w'amezi abiri n'igice ntabwo yari yongeye kumpamagara ahubwo ninjye namuhamagaraga amushotoye asanga yaramborotse nakoresha indi nomero yamenya ko ari njye agahita akupa mwabonye ko nacyo twavuganye agakupa kandi rimwe mumuhamagaye baba we ntiwatunguwe kubona wa muntu wavuze bya bindi byose mu kiganiro ta konsore se yakira gute byaca mu zihe nzira naratunguwe nyine n'ubu ndacyatungurwa kandi nawe ubu azambona na nyifuze kandi atari bumbone meze neza n'abana bameze neza barasa neza nta kibazo dufite pe turashima Imana Mana yanjye mubwire ko mumeze neza musigaye mubona icyo kurya nuko namuhaye gukora mbimubwire nari kumubwira ko dufite ibyo kurya tudashonje kuko nubundi navugaga ngo muhe karibaze ari uko navuga ngo byibuze azahahe ariko ubu ntabwo nkimwifuza wabuze kugira iyi nabuze uko mbigenza naho ubundi nta rukundo rwari rurimo ntarwo yewe yavuze ngo nta fresheri ukifite ngo ntabwo ukiri mwiza ngo abaye mubi ngo arashaje none ko mbona wiyiburuye arajya he
sinzira zabicisha ariko ibintu nashoboka ntabwo bishoboka nese wigize mwiza gutyo bareka wabaye mwiza gutyo kugira ngo umwemeze ya naga rukumwemeze ndagira ngo nubundi mba ngomba kwige kumera neza giherega wariye ubunameze neza ugomba kumera neza imbere ukamera n'inyuma kamera neza n'abakubonye ntibagucishemo ijisho ese kwa rukuru kugira ye kwa rukuru kongera ubundi nkunda kwicupisa ngo mere nani yego ewe mva reka nongere muhamagare numve nimero wayimpaye niba icamo kugira ngo twumve rwose aryitwa niyo nkuru yego itwa niyo nkuru yabaze ko nibuka n'izina rye iri kucamo yego ala mbona neza niyo nkuru muraho namahoro namahoro se namahoro iminsi myinshi iminsi myinshi turaziranye se ntabwo tuziranye nako mwenge iminsi myinshi nashaka kuguhuza na konsole ni wa mugabo mwaganiraga ubushize shakumpuza nawe ubushize wavuye mu rusaku tukaganira se n'imodoka yariciyeho ntabwo nabo ndi mu rusaku rwinshi ntabwo uri mu rusaku ujya ahantu hatuje tuganire ariko ntukupe ntabwo ndi bukupe nta kibazo none se amakuru nuko rero ikiganiro wakibonye nta makuru yakugezeho amakuru naramuhamagaye nyine yambwira ko yari yagiye gukoresha ikiganiro ariko ntabwo nakibonye kuko ntabwo mfite telefoni nini mfite intoya ufite intoya wamenye amakuru se ya konsole ntabwo nayamenye namubajije ambwira ko yagiye gutanga ikiganiro ntabwo nongeye gukenera kumenya byinshi mbese nta n'umuntu wigeze guhamagara wundi niyo nko hoya ntawe none se ubu ngubu uracyavuga ko utasubirana na konsole ubundi se kuki uhora umuvugira oya ntabwo ari kumuvugira oya ni uko akundi nyine tuba tuganira cyo mu muryango nk'uko ubushize twaganiriye tuba dushaka kunga imiryango ntibyumvikana ari na byiza ariko nta gusubira na byo rwose wapi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kubera ubukene bwe nanone hasi n'ubwe wenyine nagerega ndabufite niko mbereze mushyize hamwe ntabwo aribwo byagenda neza niyo nkuru ndimo ndagerageza wenda nimba n'uburyo amafaranga cyangwa nkabona imikorere wenda nzahindukira dushyire hamwe ariko ubu ntacyo ndabona none we aramutse akibonye kose twavuganye akambwira ko nta kazi yabigenza gute kugira ngo bikunde none se hari uburyo bushoboka aramutse abonye akazi se waza wagaruka twaganira twumva wenda ariko byasaba ko nanjye mba ngafite ko abagore iyo babonye imikorere bonyine usanga n'ubundi umutekano utaboneka ntabwo uboneka ko basuzugura cyane abagabo ko mbona se konsole yitonda ubu ngubu yagusuzugurara uko mubona inyuma aritonda nyine hari igihari ariko nta kigenda ntabwo yakwitonda buriya niko ameze nabonaga dushwana buri gihe kubera ubukene noneho ngo icyo gihe ngo hari ikibazo cyari gihari ariko twarashwanaga yego none se bivuze ngo ubukene nibwo bwabaye imbarutso yo gutandukana nanone kuko mwatandukanye inshuro nyinshi ubundi ubukene nicyo kibazo kiri hagati aho ngaho wenda umuntu ashakishije akagira icyo abona twaganira wenda nkumva ko bishoboka ariko nanone nyine ntabwo babyoroshye none se ariko ubushize wari watubwiye ko ntaho byaca ngo ukonsore ubuzima buhinduke none byaca igihe atabonye akazi se byaca ntaho rwose
urumva ntaho nta kazi ntiwamukunda. No, tugomba wenda kuba afite akazi tugafashanya nibwo ubuzima bugenda neza. Ariko kuba nta kazi rwose nambona nta buzima bwa konsole ntabwo. None se buriya yego ashobora kubugira, ariko kuvuga ngo turi kumwe tukaba tubufatanyije byo ntibishoboka. Nta kintu cyo gukora gihari. None se gihari ikintu nibaza gitoya niyo nko muramutse mushyize hamwe ari we agashakisha nawe ugashakisha ugira ngo ntabwo byagenda neza, kuko araho yatubwiye ko ngo wamutanye uruhinja ruto cyane kandi urumva niba wewe wamutwise ariko niwe wamuteye inda. Icyo gihe ntabwo ntiyari kubasha kubahahira, ntiyari kubasha kujya gukora urwo ruhinja. Ibaze umubyeyi wabyaye n'umugongo n'iki ukamuta ngo ni umukene. Biba bigoye nyine, ndabyumva ko ari ikintu gikomeye, ariko nanjye nta kundi nagomba kubigenza, niko nabonaga byanshanze nanjye. Yewe niyo nko karame. Yeah, nabonye abantu benshi barakugaye. None nakora iki? Banyihanganije. Niko ariko muzima usanzwe kumenya utari umuntu mubi pe. Ntabwo ndi umuntu mubi, byo nuko nyine ari iyi si ibidutera. Ntabwo si ubundi hari umuntu wakwifuza kwaba mubi, ntabwo nanjye mba mbyifuza. N'ikindi abantu bagaye baravuze ngo ni gute wataye umugore wawe ngo ntabwo agire umuryango ngo yabyaye ngo ni wowe wenyine umubaho, kandi ari we wamuteye inda, ubundi ushaka ninde? Ati icyo kintu barakigaye biragoye. Uzi impamvu se? Yigeze kubaho arabyara nyine tu ubuzima bugishaririye nk'uko bwari bumeze, nyine nk'uko twabikubwiye bwari bushaririye. Nawe arabizi, nagiye i Masaka kuva inahangaha za Kicukiro yabaga twabaga kujya i Masaka n'amaguru, ukagenda ukagaruka n'amaguru. Icyo gihe ntabwo byanyoroye, nabwo nahise mfata umwanzuro ko nibwo natangiye no kubitekerezaho neza ko ngomba kwigendera. Kubera ko adafite mama, adafite nyina waba, adafite nyirasenge. Yego biba bigoye, uburyo umuntu atagira umuryango mukaba muri n'abakene biragoye rwose. None se ko wari umwongera ibibazo ukamutera inda, ntagombaga kumufasha ahubwo? Naragerageje ariko byarananiye. Byarakunaniye? None se wenda niyo uguma aho ngaho muri bya bibazo ukamupfumba tukamugutukomera madamu nzagukunda nubwo udafite umuryango, ntibyari kuba ari ubutwari buriya niyo nko? Byari kuba ari ubutwari, ariko se nari kugerageza ndimo gupfa nyine nta buryo mfite. Ubwo butwari ntabwo wari ubwifitemo? Ubwo butwari ntabwo nari mwifitemo, kuko nashobora kwigira intwari ugasanga ndahaguye kubera ko nta bushobozi mfite bwo kuba intwari. None se uyu mwana wawe apfa kuko yakubuze? Yapfa ko yambuze se. None ubukene, inzara? Ntabwo byari byoroshye, nanjye yompaba nyine yomba mpari n'ubundi yari gupfa. Ewe ntabwo byoroshye. Uzi ikintu nashaka kukubwira se? Ndashaka kubaza ikindi wavuze ko ngo ubona atakiri mwiza. Nagiye mbona nta gahunda. Yari yarahindutse, yarabaye mubi? Yarahindutse, yarananutse, mbese ubona nta gahunda pe. Neza, ntibwari ubukene nyine washakaga ibyuki? Bwari ubukene, nanjye narabibonaga, ariko nanone bugahindura ibintu byose nabi. None se uzi ukuntu yabaye icyuki noneho? Ntabwo bishoboka. Ntabwo yahinduka? Yabaye icyuki? Ntabwo nakubwira. Yabaye mwiza? Ariya mwarambwiye. Yego. Ngo abantu barangaye? Barakugaye? Ni ukuvuga ngo ikiganiro wamukoresheje kiri kuri YouTube? Kiri kuri YouTube, ntitwabikubwiye se?
ndaje nze kureba ubwo buryo yabaye mwicyuki niba ari arukuri. Hagiye kuza ikindi no ikindi kiganiro noneho yabaye cyuki pe ni mwiza abantu baramufashije yabonye amafaranga bari kumwitaho watambwiye muhamagara ko amafaranga abonekara washakaga ko mesangira se kandi utaramubereye intwari nawe birumvikana ko yarahindutse yarampishe kusumva ye kukubwira niyo nko n'ukuntu wavuze koko ngo nta kiza cyamuturukaho ibyo nyine tubivuga nk'abantu ariko se imana nyine ko ariyo ipanga mwasanga hari ukuntu byagenze n'umenye ko byahindutse kandi kuko byahindutse afite amafaranga afite icyo ari gukora uyu munsi uremera kuza mu buzima bwe oya nanone yahita ansha amazi none icyarimwe gusa avuga ko agikukumbuye ubwo sinzi impamvu wasanga bivuga kubera ko muri kumwe buriya se akumenye mufitanye ibindi bibazo utari kumbwira nta bibazo dufitanye ariko nyine ndabizi wasanga ari kubikubwira kubera ko muri kumwe kuko yaba nkumbuye yari kubona uko byagenze neza akamvugisha akabimbwira ikibazo agira ubwo urumva umuntu nyine wavuze kwa kundi ngo ntabwo wamukunda kuko ari umukene kuko adafite umuryango usanga umuntu yasubira inyuma akajya kukubwira ibintu byinshi koko none se ubundi uba washyizeho parire arabyumva ego ari kubyumva burya baramunteje none oya ari kukumva ni ukuri pe ni umugore wagomba kumenya ndetse ntakuzi yaranze yihangane nyine ko ari kukumva se n'irihe jambo wamubwira niyo nko se namubwira ngo iki ngo nyine namwifuriza gukomeza kumera neza kumera neza ko ataguca amazi se uramutse uje mu buzima n'abana bakabona papa ndabizi ko yayansha ndabizi ntago byakoroha n'ubundi ntago byacamo neza pe icyo keretse wenda ari njye wabonye ubwo bushobozi nkaza ariko ari we ntago byavamo ariko umenya utizera oya ndizera ariko ibintu bijyanye n'abagore ntago byoroshye oke reka mukubarize niba yaca bugufi ku musore waca bugufi uyu mugabo aramutse akweretse urukundo niki ugira ikintu umubwira ndayere uraho muraho neza amakuru amakuru ni meza ariko kugira amabanga yewe ntusanzwe ubone uburyo buzima wicecekere tu nkuvugishe umbwire ngo ni ikiganiro watanze ntumbwire nuko bimeze nese ko wanyihakanye imbere y'abantu wumvaga nari kukubwira iki nuko rero ntaca imana nyine yaradufashije yadukuye ku cyavu ntabwo tukimeze kwa kundi wadusize wanze ariko kubibwira nyine warabyigumaniye niyo mpamvu utakibona nkuhamagara cyane nirwa ntera telefone ngo uhamagare warakize narakize pe meze neza reka da binteye amatsiko yo kubimenya uzabimenya uzabibona ndumva numiwe nari nzi ko byo bidashoboka nta kidashobokera imana ukora ibiki se uzabimenya ngayo nguko ndumiwe wumijwe n'iki se niyo nko ngo numvaga ko nta nzira byacamo ko byamaze gucamo ibyo bintangaje nanjye ko bigiye kongera gucamo ahubwo ba bagore ujya ubona muri kigali imana yahinduriye ubuzima uyu nguyu agiye kubamo koko ni ukuri pe ni ukuri ntihatari ubwo ntacyo njye navuga kirenze ndumiwe gusa niki kikumije ukuntu nyine ambwira ko asigaye ari rwose ngo byaragenze neza ubuse urumva urukundo wari ufite wenda rwahagaruka we aramutse arugaruye
ntago byaba ari none nkuko nabikubwiye abagore iyo babona aribo babesheje abandi barabasuzugura icyo cyo ni ikintu nzi kubera yego ntabwo ari ubwa mbere naba mbibonye ari ukuntu umuntu yajyaga gushaka akazi yego akakabura icyumweru kigashira bibiri bigashira we yaba hari ukuntu yabonye uduceri yaba yatetse uwo munsi ukarya uwo munsi nta kibazo wa kabiri wa gatatu bwa kane ukumva ibintu bidasanzwe bari kukubwira ukigaya ni nk'igiki yakubwiye ukumva urababaye reba bwate wewe urabona ati nge nzakomeza guhaha wicaye wajya ugenda ugashaka akazi kandi azi neza ko wagiye ukagaruka uraba wumva noneho ahagaze neza uri hasi sinzi uko byamye utabeshya ibyo bintu byabayeho yego ko byabayeho nawe bimubaza konsole byabayeho yabaga yatashye yasinze yazaga yasinze nkibaza umuntu utaha yasinze kandi akambwira ko atabonye amafaranga nkakeka ko yajyanye mu nzoga niyo mpamvu nabivuze urumva ko hari imyitwarire itari myiza ntabwo umuntu asinda kubera ko ari we waguze inzoga abafite abashuti bamugurira ntabwo umuntu yigurira buri gihe ariko nyine bo ntibabyumva hari kubera batabasha kugerayo ntabwo baba babizi urumva nyine umugore abona ukuntu wenda wasinze kavuga ati se amafaranga yatwaye atangiye kugukeka ubwo we niko yabitekerezaga ariko nyine byateraga induru kandi ku mpamvu zose nyine zaturugaga ko ari we wabaga amaze iminsi aha none se wenda ku byerekeranye n'ubwiza uwavuga ko atakiri mwiza wabonye abandi beza bamuruta reka ntago ibyo wabijyamo se nta bushobozi mba ndi kwihigira ibiraka ntago wajya muri ibyo nta mafaranga ufite ibiraka byo kwitunga wenyine udatunga n'abana bigiye bibyaguka cyangwa nkabona biza cyane ngo nzamenya nanjye uko mbigenza ariko nta byaboneka ariko no muri dukeya nkeka ko utabura gusangira n'urubyaro rwawe nibyo ariko ntabwo bikunda kwa ko gukora ni rimwe na rimwe yagiye kaboneka cyane kaboneke ntabwo babyoroshye nyine muri make reka dusoze icyo wenda wavuga muri kano kanya ni nk'iki wumva ufite ku mutima icyo navuga nuko wenda nanshimishije kumva ko wenda hari ukuntu byagenze ngo wenda ntibakigira ikibazo cy'inzara nabyo ndabyishimiye ko wenda hari icyo babonye bakomeze bamere neza nyine ubwo nibikunda nzabasura ndebe uko bimeze kandi wari uravuze ko utazarugarukamo kuba ntagaruka byo nibyo ariko ngo kubasura byo ngiye kureba ko ibyo mumbwiye ari ukuri nzabikora ni uko ujya kureba gusa ni ukureba byo gusubira nabyo sha ntabwo byavamo n'usanga atuye mu nzu ya danje kadasitere ntabwo kadasitere se nayo ijemo na kadasitere n'usanga bimeze gutyo uzabigenza gute aha simbinzi wenda da ntacyo navuga waguma aho ngaho ubwo wenda nzaguma hariya cyangwa se nawe tuzaganira numva aze kukureba ayagiye nzaza kumureba wowe uzaza kumureba none se umbwire wenda dusoze ikintu cyitwa ubutwari ukivugaho iki umuntu yagakwiye kuba intwari gute wumva intwari ari umuntu umeze ute ubutwari ndabuzi njyana nabwumva kandi ndanabukunda mba numva ari ikintu cyiza ariko nkurikije uko ibi bihe bimeze abantu ntabwo tukigira ubutwari kubera ko iyi si iratugoye ituma tutaba intwari kandi wenda twakabaye tuvamo abantu b'intwari rwose na nziza zishimirwa ariko biranga kubera nyine ubu buzima n'ubundi intwari iboneka ahakomeye mu bibazo niho ibonekera ntabwo waba intwari hatari ibibazo ubwo njye narabyishe nyine ubwo byanshiyeho nta kundi nabigenza
None se ubundi mu busanzwe ugira imico myiza uko wiyize wowe? Keretse wenda kwinywera gacupa ariko ibindi nta kibazo. Nibyo konsore? Kuko agira imico myiza ntabwo yari kuba yaradutaye kandi n'abana bakasiga abana bato bakatwicisha inzara. Urumva ntabwo ari umuntu mwiza. Avuga ko ngo wabicishaga inzara ngo ugira imico myiza ntabwo uba warabataye. Ubwo wenda niko abibona, ariko ntabwo ari byo kubera ko ikibazo cyatumaga ibyo byo kubicisha inzara kibaho n'abarabizi, nuko nta kazi nabaga nabonye. Ariko iyo nakabonaga ayo nabonaga narayabazaniraga. Ntabwo ugeze kwita umugore wawe? Ntabwo njyarwana. Ntabwo ujya urwana? Ibyo ngibyo Imana ibishimirwa. Njye numvise muri wowe utari umuntu mubi tuvugana. Ntabwo ndi umuntu mubi. Icyo gukubita abagore cyo ntabwo nanagitinyuka, kubera ko nanjye ubwanjye ntinya inkoni, sinazi kubita abandi. Gusa icyo ugomba gukosoraho gatoya mu byo numva ni ukugira ubutwari bwo kwita ku muryango wawe, si byo? Kubera ko nubwo wenda umugore waba utakimukunda, ariko urubyaro rwawe ugomba kurukunda. Niwe wari uzanye ku isi. Birashoboka ko umugabo n'umugore urukundo rushira pe, ariko ugomba kumufasha mu nshingano wamushyizemo. Ubwo ndaje mbitekerezeho, ni na byiza kungira inama. Wenda ugira amahirwe yumva umubwira ijambo ryamuhindura mu bitekerezo. Oya, birakunda. Birakunda rwose. Nta kandi ntugire ngo abantu barakugaye gusa, ahubwo banakugire n'inama. Baravuga bati uyu mugabo yakwisubiraho bigakunda. Birakunda, ubuzima burakomeza nawe udakosa. Niba rero ayo mahirwe agihari nzayakoresha nacyo. Ntawe udakosa. Icya mbere ni ukuvuga uti nitugera no mu bikomeye, niba twamufashije akabona icyo gukora, akabona icyo kurya, akabona icyo kwambara, niba twamufashije kubera iki nagaruka mu buzima bwemeze gutya? Hari ibyo ugomba gukora nawe byo kugaragaza ko utazasubira inyuma. Nibyo kabisa. Ngaho rero reka ngushimire ko wemeye kuganira natwe mu biganiro, twagiye ngo tuguhe ayo makuru. Nizeye ko na brokoye umugore wawe mu brokoye se? Oya, ntabwo ndabikora. Ntabwo mu brokora? Ntabwo ubu ngubu rwose nusha ko mu brokoye ntacyo byakwica, kuko ntazongera kugusaba amafaranga. Nzabikora nta kibazo, nzazikura muri blacklist. Muri blacklist? Ese mbwira, wowe ufite ababyeyi? Yego, ndabafite. None si iyo umusangizaho rwose nawe akumva uko bimeze? Kuba bari kure se. Erega no umubyeyi ntabwo ari uko ugomba kubana gusa, ni ukuba mama amuhamagara, papa akamuhamagara. Ntacyo wenda ndaje mbitekerezeho, ubwo bizongera bigende neza. Nonese iwanyu ntabwo bakugaye wenda ko wanze umugore mwiza nk'uyu wakubyaye? Barangaye pe, barangaye rwose. Ariko nyine kubera ko bo bataba bazi ibyo ducamo i Kigali, narabihoreye ariko barangaye. Bakubwiye ngo iki? Bambwiye nyine ko nkoze amakosa guta umugore n'abana, nkajya kubikirara. Numva nyine ko nanga kubumva, ariko bambwiye amagambo menshi akomeye. Wowe se ntabwo wigeze wigaya? Ntabwo nkubesha ndigaya, ariko nanone nta buryo namba mfite nyine bwo gukosora ibintu, ariko ndigaya pe. None se nkubesha ndigaya rwose? Ako kantu rero ubundi nta kibazo cyawe, ariko ufite akantu ko kumva ko ibintu bidashoboka kandi bishoboka. Nabonaga bidashoboka ariko ubwahari wenda ahubwo numva ko hari umuntu umbwira ko byashoboka, nzagerageza ndebe. Niyo gusa, urakoze rero. Witekerezeho, utekereze no ku rubyaro rwawe no ku uwo mwashakanye. Yego, murakoze. Sawa. Ngaye nguko. Uyu nguyu ni Niyonkuru, akaba ari umugabo wa Konsore babyaranye.
ni nawe urukumbi wabaye umugabo w'ibana byaranye sibyo cyangwa arabandi baje oya na nanabazaza uracyamukunda ku buryo umva na wundi oya n'ose kuyanye hakandi yahangaha mu byumva n'abantu bose babyumva kukenge nakomeza kumukunda tankunda nzakunda abana yasigiye mbarere bigende neza ariko we numva ntakimukunda pe uvuta kimukunda naramwihore mbere naramukundaga ko yaraza nka mwakira yaragiye amazi icyo gihe cyose akaza akanyinga agapfukama akagaruka akasembaza akagaruka ariko nasanze naba ndi kuyoba igihe ari kuza nka mwakira akansiga mu bibazo ikibazo cyaza nkaho twagefatanyije akansiga akagenda ngaramo ngenyine niyo mpamvu nafashe umwanzuro naramwihoreye nzarera abana banjye ntago biba byoroshye kukodesha ushaka ibyo bintu byose bikuri ku mutwe uri umumama wenyine ubuyaza kuhaguma twari kujya dushakisha nkinjiza ibyo bibiri nawe akazana yabona icyo gihumbi nta kibazo ubuzima bugakomeza tukabaho neza ariko yasigisha ingano ngenyine ntacyo rero namaze kubyakira nzemera mbigumemo ngenyine abana mbarere bameze neza nta kibazo nzabarira uko nshoboye kandi nzi ko bazakora nubwo utatubwiye uri gukora ubu ngubu kugira ngo abantu bataza ubonye icyo gukora rero wumvise umeze gute ubonye amafaranga abantu baguhaye wumvise umeze gute narishimye cyane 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 biro nandenga nibaza nimba ndi mwisi ndavuga se mwisi hari abantu bameze gutya kuko barampamagaraga ijoro n'amanywa abo hanze abina abangira inama uvuga ati akira genda ugure abana isukari genda abantu bataburara nukuri narabashimiye cyane numvise nanjye nongeye kuba umuntu mbere numvaga narihebye no kwiyahura numvaga nakwiyahura waje hano mbona usa nk'umuntu ufite ibibazo kuko abana barariraga bashonje nanjye nkarira noneho nabona tuburaye kabiri gatatu barira nkavuga se bizarangira ryari amaherezo zawe yahe umva nabasiga nkiyahura ariko ntabwo nyibitekereza cyagiye naje hano ubundi numvaga najya n'umodoka zikangonga ariko ntabwo nyibitekereza Imana yahinduye ubuzima ndayishima cyane cyane bashimira ababigizemo uruhare abapapa bo hanze abamama ndabashimira cyane nawe nkagushimira byose byaturutse kuri wowe kandi Imana ijye iguha umugisha uri nka marayika Imana yaduhaye kugira ngo udufashe gukura dukomeza iyo umuntu ageze imbere yawe araruhuka Imana ishimwe ku bwabyo Mana yanjye reka nawe mfate umwanya nshimire umuntu wagize uruhare mu guhindura ubuzima bwa konsore yahindura ubuzima mwakoze ibishoboka byose reba ukuntu si usa iki ni ikimenyetso cyerekana ko mva mwakoze ibyiza mwakoze ibikwiye gushimwa mwakoze ibikwiye sinzi uko nabavuga Imana ibaha umugisha nta kindi Imana ibaha umugisha igibampira umugisha Mana ishobora byose baratabaye uyu munsi ko kukize wa mugani barajya he ndakize kubera Imana kandi nzakomezana na kindi ndizeye ukomeze ukore ubyaze umusaruro ndakomeza nkore ariko biracyangoye kwishyura inzu nicyo kintu kinkomereye cyane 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 oya nabyo birakimuka kuko nagenda nkakora nkinjiza nayo ngaya ariko iyo uri kubara ugasanga uzishyura inzu ugasanga no guhaha uri umwe birakomeza bikagorana ikintu cyo kwishyura inzu cyane cyane niwo musonga asigaranye ntacyo reka wenda turaza kubikora rwose mu kanya gato cyane biraza gukunda byanze bikunze sibyo muri kino kiganiro rero reka nkubwire ngo hari benshi cyane bakomeje kugenda baza bafasha abantu bifuza gufasha abantu uvuga nime ya telefone tunasoza uwifuza kugukema n'ibindi bibazo bisigaye abikore 0787856392 urakoze cyane konsore yego